Ziba ako karindi kawe, ntabwo nshaka. Wesa! Wey! Mana yanjye, na none turarara iyo kuko. Oya, turarara muri uru rutoki ntaribe. Mama, ruriya rutoki. Oya, nta kibazo. Abantu se babaye iki? Mwiriwe? Mumaze muteze? Bose ndabona ko gahunda ari yayindi kabisa. Mbawe, komeza ubacunge, ntubaveho. Ndi kubareba pe, ariko hari ikindi kigore ndi kubona cyajemo, ndabona kiratwicira deal kabisa. Siko mwicana mubaye iki? Wa mubyeyi wabyora ko ari ibibazo noneho. Ese nta make n'ibikapu hano ko muri kurira gusa? Ahubwo se nta kintu ufite ngo wadufasha, ngo udufashe? Iyo deal weho uri umupeti, ndabizi pe, ntayigusizemo mbizi. Ese umwana ko ari kumbwira ngo babasohoye mu nzu, ubu si byari ko abagore mwananiranye? Ntabwo njya mfasha abagore bananiranye. Basize wafashije umwana wanjye. Reka, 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 Ndakwinginze. reka, reka. Wafashije umwana wanjye ko. Reka, reka, reka. Ndakwinginze. Weho niba urimo urabona uwo mukobwa mutoya urimo ameze neza, komeza uhagarare paka. Basi waduhaye nawe turara, watubabariye kuko. Mama ese nawe uragiye? Gusa ndabona cya kigore kigiye. Weho reba uburyo wabajijisha gatoya ho gato, nanjye ndaje. Asuka ko nawe uragiye, ariko Mana, ibigeragezo bizashira ryari? Ziba zanubirije 500 aho ngaho. Bari bayishyizemo. Ndabona ntazi abantu bose bashobora no kuzigirira nabi. Ibi numvishera bizajya bigize iwanyu, eh, bizajya bigize iwanyu atabu, bizajya bigize iwanyu kandi nizajya bigize iwanyu byano bavuga ngo zigenda ku bantu, sibyo ko njye ntabwo zijya zingenderaho. Ariko Mana we, hano hantu ndabona hanasa nabi. Biriya bishyimbo se Mana, nabyo birajya kugera nzajya nikuburira ngo narabyaye. Mana, ninjye uzi kubyara koko? Umwana igihe yagendeye kugeza na n'ubu atari yaza, reka mbyikorere nanjye, ni urugo rwanjye nkorera. Ariko si Mana kuko, ibi bigeragezo bizashira ryari? Mama, byihorere, kajya kugushakira amakoma uryameho. Basi reka ndebe ikoma ngucira turare, umenye turabigenza. Mama, njye ntabwo ndarana. None urarara he, mwana wanjye? Ntabwo marara. Ukubona biri bugende? Mama, dushaka ahantu tujya ariko tutarayana. Reka dukomeze imbere ndebe ko tubona aho turara iri joro pasi. Ariko se iyi mirimo yose nibyo uzajya uyikora? Ngo baba bagiye gusenga, babwira kuba abasilamu bakabyanga, na se yarananiye. Ubu se iyi mirimo yose nzayishobora koko? Ibintu biba aha ngaha sinzi uko nzabivamo, abana babaha na se. Bazaguka turebe ko turi bubone aho turi burate. Ndabona bahagurutse kabisa, reka nze mbagweho baciringishe kabisa, ndebe ukuntu nabazana. Nta kibazo, ubu bajijisha ndaje. Sawa. Ari se bose ni bamwe. Bwanakeye izuba riri kuva. Niko ese ibi byo ko wabisize mu nzu bimeze bite? Ariko se wowe ubu mbaza iki, wowe ntabwo urya muri uru rugo? Dore akira telefone bari no kuguhamagara bakubuze. Abo se ni bande? Ntabwo warebye abarimo. Uyu se ninde wamamagaye? Wowe ntabwo ujya ureba abantu bahamagara. Ntabwo mbizi njyewe, ntabwo abantu baguhamagara. Ubundi wari uryamye wowe, ninde uguhaye telefone yanjye? Nibwo nkibyuka wabisize ku buriri. Ko mwese n'abana bawe mugiye kuzananira. Have se kandi abana anika ibyo bishyimbo. Wowe se utabyanika, kuki utabyanika nandi ugira? Si umupira usa neza nakunda, ariko napfa kurya ese ko umusaza wanjye agiye nanjye wakigendera kanigendera. Ese kugarutse bigenze gute? Wese bite byawe? Ni byiza. Nsanze musaza wagiye, wogiye he? Nanjye se ko nari nigendeye. Wari ugiye he? Nanjye nari nishakiye ahantu nigendeye. Yesho wari hera ko ndeba yanindiye. Urabona nakeneye gusoza iyi diro nkigira mu yindi koko. So bari hehe? Ariko ndabona iyi mbwa ngiye kwifatira umwanzuro. Biteze. Mama, ko mugenda n'amarira vipi? Twabuze aho turara. Mwe mwabuze aho murara. Mwaje se nkajya kubereka aho mwirara. Wabugize neza. Yego se? Yego. Muze mbereka aho mujya kwirarira. Banishyuye basi ubwo tubonye aho turara. Bani muze twizamukire. Mwana wa. Mucyano kabisa. Tubonye aho turi burarane na joro. Mucyano kabisa. Ceceka nawe. Ngo warugiye? Nari ngiye. Warugiye? Nanjye nari ngiye gusura abashuti banjye. Mundekere. Tumujyane hariya. Mwemwe Tumujyane hariya. Zabemeza mundekere. Nimutanyita zabemeza. Uterure tumujyane hariya. Ceceka aho ngaho. Ubundi iyo umbwira gukora mwebwe nandamugira. Wowe n'abana bawe ko mwananiye. Ubundi se umwana wanjye utoya ari hehe? Ntukajye umbaza abana bawe yagiye gusenga uko mugira amadini adafite 12 mutubahiriza. Ndabwira kuba abasiramu mukanga kubikora. Umwana ajya gusenga kuva mu gitondo akagera saa 8 atarataha. Ariko se abana mwese mwarananiye mbabwira kujya gusari mukaba abasiramu ngo mwigeze neza urugo muranze murananiye. Ariko urugo wagira ngo rwubatse hejuru y'abazimu. Ubu nawe uragiye cyane. Ako se ko mbona mugiye kumbera ibirumbo mwera. We na musaza wawe ntimugiye kunanira. Ubu aka kanya mvuye hano, reba hano ukuntu hasi wakoze iki? Nsobanura ikintu wakoze. Hari byinshi. Jessica, mbwira ikintu wakoze. Garuka hano, Jessica, hano, hano. Ngo iki? Icyo kikoryi baragifashe, aricyo cyekiri kuri misiyo yo gushimuta. Noneho ubu ngubu tuvugana baramufite aka kanya, ntabwo byumvikana. Reka nze mpamagare mugenzi wanjye aze icyo kintu turebe icyo twagikoraho none aha ngaha. Sawa, reka nze muvugishe. Abana b'abakobwa bamaze iminsi mushimuta. Ceceka aho ngaho. Nzaba. Ceceka. Ayo muretse. Uzavuga iki? Uzavuga iki? Uzavuga iki? Ta hasi njyewe. Uzavuga iki? Kuramo, kuramo. Kuramo iri kote vuba, kuramo iri kote. Zirika. Muzirike. Reka nze muhamagare kabisa. Jessica, Jessica na Nyagasani, aba bana ko mbona bagiye kuzansaza. Jesse! Karame mama. Ariko mba nguhamagaye kangahe? Dore uko areba. Jesse, uzansaza umusaza wawe nsaze. Yes, allo? None umva ukuntu bigenze. Allo? Ndimo ndakumva, umva ukuntu bigenze. Wa muginga twatumye kuri misiyo. Maze nsanga utakoropye, utakubuye, nsanga utumutse ugiye. Ken, ibaze nawe utekereze ngo umuginga twamutumye kuri misiyo none birangiye bamufashe. Tumutume kuri misiyo yo gushimuta birangire mumufashe umuginga. Ngo? None aha ngaha banguka, ndagushaka. Banguka tuhite tubifataho icyemezo turebe icyo twakora byihuta. Utwarwa nayo kugera mu rugo. Ni ihangane uve mu byo urimo none aha ngaha uhite uze undebe tugende. Mama, ntekereze ko ikomeje kugusaba. Sawa, simbuka. Ndaje. Sawa sawa. Uranyirukanganyiraho n'inkweto n'ingofero yanjye. Uranyirukangana. Urazishyura ziriya nkweto zisigaye hariya. Nimutanyica nkava muzambona. Uzava ryari? Uzava ryarira. Muzambona pe. Ahangaha niho uzasazira. Mundushije imbaraga kuko muri babiri ko. Ceceka aho ngaho. Uvuze nguki? Uvuze nguki? Marapfuye n'igese. Yego sha. Ziba gicucu. Shyira amaboko hano. Unyirukangishije Shyira amaboko aha ngaha. Ingofero yanjye. Ntabwo ushaka kuvuga, ntabwo ushaka kuvuga, ceceka aho ngaho. Ceceka aho ngaho. Watuje. Tukimaremo umwuka. Tukurangize cyangwa? Tukumaramo umwuka. Ntuzongere kwirukanya ubu mpage sasa. Kuba nabo. Urumva. Watubonye se uzatugira. Uzatugira. Uvuze nguki? Rambura amaboko aha ngaha. Tumukuraho n'ijisho. Utaza no kwizitura ndabizi. Tumukuramo ijisho. Urumva. Musegesho, cya gipeti tumaze kuvugana mu kanya kimbwa ko kibonye undi mukobwa. None ubu ngubu kirambwiye ko ngo kigiye kumujyana ngo ahantu mu gashyamba. Ntabwo wagenda nawe ukajya kundebera izo diri ukanekera. Gerayo unekere, gerayo unekere uyu nguyu ndamusigarana. Ni hahandi dushobora kuba dukorera niho bamujyana. Urumva tugereyo, gerayo na nyine ndamusigarana ntahajya. Gerayo. Ntitugihitane. Reka ngo muri abashinzwe umutekano ngo muzashaka kuzatubuza umugati. Nta soni. Reka rero nze nkubwire rero, wowe n'abana bawe murananiye. Uza ahantu asengera kugeza aya masaha igihe yagendeye, nawe uzungwa hejuru wasinze zimaze kukuva mutangiye kumbwira iki. Uru rugo ruranananiye, basige nigenda cyane. Ntasengera hariya haruguru, reka njye kumwirebera. Ariko se mama usigaye uzi ukaryama hanze koko kuryama mu nzu eguka nawe eguka. Ceceka mubwira ati ndi guhura nabyo muri ino minsi mana. Ahantu mvuye kuragira uri kumpa amasaka koko, reba ukuntu usa, reba ibyo bintu byose uri kurya, jugunya ibyo bintu.